Nk'iyo dufashe nk'umuryango wa uriya wa Eritrea barwanyaga aba Ethiopia bari barabafata igihugu cyabo, ufashe nk'ahandi nka za Angola barwanyaga Abaportuge batabahaga ubwigenge, ifashe nko muri Uganda barwanyaga abantu b'Abanya-Uganda bakoranaga n'abanyamahanga ntibahe ubwigenge igihugu cyabo cya Uganda. Ariko twebwe rero dufite ibindi twihariye n'ibyo, ko harimo ubumwe bw'Abanyarwanda bwari bwarabuze kandi byari byarageze mu Banyarwanda, twumva tugomba kubanza tukubaka, noneho tukagera no kuri iyo ntambwe yindi yo kugira ngo tubone n'ubwo bwigenge, dukuraho abo banyamahanga n'abakorera abanyamahanga kugira ngo dukomeze tubure ubwo bumwe. Ntabwo ari kimwe n'uko ahandi ubona ngo ni umuntu wagize iki gitekerezo araza, no ibyacu ni igitekerezo abantu bajemo, harimo abantu benshi bamwe babikozemo kurusha abandi. Nk'iyo ufashe nka Fred Rwigema wari wararwanye n'ahandi kuko yari afite icyo gitekerezo igihe yarwanaga za Mozambique akarwana muri Uganda, urumva umuntu aramuvuga kuko yari umwe mu bakuru, ariko rero igitekerezo cyo ni gikuru kiraruta abo bose. Icyo gitekerezo cyo kuzana ubumwe bw'Abanyarwanda hanyuma kigahuza Abanyarwanda bose, noneho bakabona uko barwanira ubwigenge bwabo, barwanya abanyamahanga na ba bandi bafasha abanyamahanga kugira ngo tutabona ubwo bumwe, tutabona ubwo bwigenge. Igitekerezo rero muri RPF nicyo gikuru kiruta abantu, kandi ngira ngo nibyo byiza. Nk'igihe twari dutangiye intambara, iyo kiba nk'igitekerezo gishingiye kuri Fred Rwigema biba byarapfuye, yapfuye nko ku munsi wa kabiri twateye, ariko tugashobora guhaguruka tukongera tukiyorganiza, tugashyira hamwe, tugahaguruka tukagera kuri iyi ntambara, hakaboneka abandi nabo bakora nk'ibyo yakoraga, wenda bashobora kuba baramurusha ariko no kuba batakiriho ngo birebe. Umuryango mpuzamahanga habaho uvuga Loni, kuri twebwe nta byiza yatugiriye, nta byiza yagiriye RPF, Front Patriotique, ntiyigeze idufasha, nta cyadufashijeho, ndetse n'ibyo twagendaga tugeraho ubwo wasangaga kuko yumvikanaga n'igihugu cyari kiriho, ugasanga ubwo bashaka kugenda babigarura inyuma babidindiza, no kugeza no mu gihe cya za jenoside Loni yarebaga abantu bapfa ikicecekera, ugasanga ubwo ishaka kugira ngo ibone uko yahagarika intambara Front Patriotique yari yagezeho kugira ngo igende ibohoza igice cy'u Rwanda itabara bagendaga bapfa, kugeza n'aho Loni yahaye Abafaransa uburenganzira bwo gufata igice kimwe kugira ngo babone uko baduhagarika, bakatuma ziriya ngabo zambuka n'intwaro zazo, zambutsa n'abantu zibasunika ngo bajye hanze bibi. Ariko rero iyo tuvuze umuryango mpuzamahanga ntibivuga ko habuzemo abandi yagiye ifasha, yagiye ishaka uko ibintu byagerwaho, ndetse n'abantu zabaye bagiye baza bagiye bagenda bakurikiza ukuri. Byari kubyaterwaga nuko muri OUA hari harimo ibihugu byinshi byagendaga byumva byakurikiza ukuri, ariko harimo n'ibindi nabyo byatwangaga. Ufashe nka Zaire ugafata biriya bihugu byose byategekwaga n'Abafaransa, wasanga bigenda bitwanga bitugira nabi, ugasanga nabwo muri OUA ntacyo twabonagamo kubera izo mpamvu, ariko n'ibyari havuzemo ibihugu biyumva ukuri. Ariko ndibuka nko muri OUA icyo gihe badusabiye impapuro zo kugira ngo tujye tubone uko tujya hanze, basaba Uganda na Tanzania ko baduha impapuro, biremera ko bizajya biduha impapuro zo kugira ngo tubone uko dusohoka tujye kuganira n'abandi hanze. Tanzania yo yabigiraga kuko ariyo yari yadufashaga muri iyo mishyikirano, nabyo turayishimira kuko yadufashaga muri iyo mishyikirano. Uganda yabitugiraga ko yari inshuti.